Mukunzi, ndi mu bihe bigoye, Sinza tatira igihango twagiranye. Oh, Nzagukunda, sinza kureka kugeza ku mwuka wa nyuma. Nubwo utabonaga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye nawe, mire wanjye. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Mama, indirimbo ndi gushya. Nubwo utabona, mvuga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye nawe, Anita. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Kandi ibyo ngibyo niba ngukumbuye turi kumwe. Nanjye ndagukumbuye, mukunzi. Chéri, mbabarira umbwize ukuri, iyi ndirimbo nabonaga buri munsi ko nari njyana ku isi ya gitanda. Nahoraga nyitekereza, nyiririmba, ariko nanagusingira. Mbabarira umbwize ukuri, ariko ubundi tuvuze ngo kuvuga ni ugutaruka. Wasimbutse kiriya gipangu gute? Uzi ko Fabiola Yohana yari ahagaze, nakubona unyedo umeze ngo mbona ndabataragiye kugwa kubita hasi umutwe, noneho bahita mbona urabishoboye, uri kumva? Ah. Fabiola nkavuga atagiye kukubona, ahita ahamagara, kandi buriya ba Rugema bari bahari. Tagira ngo yari ari wenyine, kuko simbaza uti nk'Imana yadukengeye. Banza umbwira, uyu muriro se hari icyo ugufashije, ko wari uri Narindi gutitira? Ni gupfa. kubera imbeho. Narindi uriya muriro wa mbere niwo wafashije, niyo mpamvu ubona nkomeye. Pole sweetheart, sorry. Okay. Ako uri umugabo. Umugabo ntajya ababara. Ah, sorry. Umva chéri, maze kubona ko urukundo nta kintu rudakoresha pe. Hariya numvaga rwose ngomba kubikora. Rambo. Uribuka ko Mu nanakubwiye busheke ko wowe uri Rambo ku gipangu. Uribuka ko nanagwaye isezerano, I nkubwira know. ko nzagukura hariya. Rero njye numvaga ko ngomba kubikora kandi bikagenda neza. Ubu se mu rugo ko bajyaga bambwira ngo Emiri ngo yagufasha iki, ngo kariya gasore ko mu cyaro, ubu se ko wabashije kurira igipangu ukaza kuntabara? N'ibitari biriya nzabikora, kandi nzakora ibirenze biriya, nyizera. Jana mubwire, njye ndasezeranye umutima wawe ko, chéri, niyo banshyira muri uyu muriro uyu uri kagutya bakantwika ndi muzima, numva ntabwo nakureka. Niyo bazana isasu bakarinyuzamo amasasu 10, nzapfana Emile mu mutima wanjye. Iyo nzindutse mu gitondo, ngorora umutima wanjye, ndagushima Mwami wanjye, kuko imbabazi zawe ni nshya. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, Mwami wanjye uri hejuru ya byose. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, ukwiye kuramya. Mu nzira zose z'ubuzima wanyuze imbere nk'umurinzi, nta uri Uhoraho, udufasha mu bihe byose. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, Mwami wanjye uri hejuru ya byose. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, ukwiye kuramya. Haleluya, haleluya. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, ukwiye kuramya. Haleluya, haleluya, ijuru n'isi bikuvuga. Haleluya, haleluya, ukwiriye icyubahiro. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, Mwami wanjye uri hejuru ya byose. Ishimwe ni ryawe, iteka ni ryawe, ukwiye kuramya. Mana yanje uri wera, uri isoko y'amahoro, imirimo yawe iratanga ishimwe, ubwiza bwawe ntibupfa. Urakomeye, urakomeye, imirimo yawe turayibona. Urakomeye, urakomeye, ishimwe ryacu turiguha. Mu mibabaro barampagurukije, mu bishimo baranshimishije. Uri umurinzi wanjye witeka, nta wundi usa nawe. Urakomeye, urakomeye, imirimo yawe turayibona. Urakomeye, urakomeye, ishimwe ryacu turiguha. Ibyaremwe byose bikuvugiriza impundu, ijuru n'isi byose bikuvuga. Nanjye ndaririmba ngo wawe uri uhoraho, Imana nziza iteka hose. Urakomeye, urakomeye, imirimo yawe turayibona. Urakomeye, urakomeye, ishimwe ryacu turiguha. Ibyaremwe byose bikuvugiriza impundu, ijuru n'isi byose bikuvuga. Nanjye ndaririmba ko wowe uri uhoraho, Imana nziza iteka hose. Urakomeye, urakomeye, imirimo yawe turayibona.